suje ikaze none kuri birakoreka amahoro y'imana akomeze kubana namwe ntunge kwashimira cyane bakunze ibange mwese aho muherereye mwe mudahwema kunyereka ko mukigikiye mwe mukunda byo nkora ndabashimira cyane mbikwiye ku mutima ndabakunda cyane imana umugisha nyuma mwe bashyashya kuri birakoreka umura neza hari ukuntu ukundana n'umuntu ariko hagati yanyu ntihabure uruntu runtu ngo hari abantu ntabwo rubura kandi bujya bana zidakumanya amahembe hari ubwo muba mukundana cyangwa se mubana murabona hari ukuntu uba ubanye n'umuntu neza ukaba utazi ko hari abo bibabaza. nyine ubuzima umuntu abayemo byanze bikunze hari uba ubwishimiye n'ubu bubabaze ariko nyine ukabifata nk'ibintu bitakagombye kuba byateje ikibazo ukumbi hari ukuntu wenda nk'abadamu cyangwa se abakobwa n'undi wese n'abandi bose barabikora akagutwarira umukunzi si ubu tuvuge ko amutwara akora ibishoboka byose bakamenyana noneho akajya agira uduti amusiga muzi yuko umuntu bamusiga imiti akazinukwa urugo rwe akajya areba uwo bashakanye nk’umuntu batigeze bamenyana cyangwa se akabona na muti esesemi utu tuntu turakorwa ibintu birakorwa cyane ahangaha rero hari ukuntu biba bitararenga ihaniro ntabwo ari umuntu wagiye ngo abe yarazengurutse mu bantu barenga batanu batandatu uko umuntu azenguruka henshi ni ko ahakura ubwandu butandukanye akura amahumane atandukanye abakuramo imico itandukanye kuko babandi bose ntabwo baba bagira imico imwe iyo akuye kuri umwe akayiteranyaho n'iy'abo bandi kugira ngo uzongere umushobore nka mbere cyangwa se umuhuze nka mbere ni ibintu bigoye uretse ubuntu bw'imana uyu muntu rero biragoye kwaba mu nshingano z'uko bikwiye nk'iyo akuryarya akajya muri ibyo wenda adashaka kubimenya uko byagenda kose ntabwo yongera kuba wa muntu wuzuye ashobora kubijyamo asenga ashobora kubijyamo adasenga ariko ntu umuntu ashobora kuvuga gutya mukavuga habona ibyo nibyo badasenga reka reka uwo ari we wese byamugeraho bitewe n'inshuti mbi cyangwa se n'ikigari yatangiye kugenderamo utu tuntu babasiga rero iyo atara kabya ngo ubone ko yagiye burundu urumva umuntu ugiye amaze imyaka ibiri itatu n'itanu icumi ntabwo umuntu wavuye mu rugo byoroha kukugarukira nk'umuntu ukihataha umuntu aracyahataha muraganira nubwo wenda mudahuza ariko nibura aracyataha mu rugo iyo bimeze gutya rero ugarurira hafi bigenda gute ariko ikingiki ndagira ngo nkivugeho ntabwo ari umuntu wakubwiye ngo sinke gushaka nizere ko mbana nabisobanuye neza iyo ufashe indimu ukayandikaho amazina ye ahangaha ubikora ku muntu mubana wawe ubizi neza ko ari uwawe ntabwo ari umuntu w'abandi mwereke gutwara abakunzi b'abandi mugenda mubasiga utwo duti twanyu ntabwo ari byiza habe na gato uko usenyeye mugenzi wawe uko byagenda kose nawe uzasenyerwa uko byagenda kose ibyo dukoze hano ku isi biratugarukira Wamara kwandika amazina ye ku ndimu wandikishaho icyo ubonye cyose hari abantu ujya mu buzima bw'isoko bakandikishaho icyo ubonye basi icyo muri bubone gifata nurangiza kuyandika ugende iyi ndimu ukure amakara ku mbabura ari kwaka wenda ushobora kuyashyira nko ku kantu k'akarushe numara kuyarahura ushyireho yandi iwe ugende ubita ahantu mwiturize wabikorera mu rugo wabikorera he aho ushaka ahangaha ni indimu dukeneye dusanzwe tuziywa mu mazi ni amakara dusanzwe tuyatekaho ibyo kurya nta kintu ujya kumusiga nta kintu ujya kumuha habe ni iki cyonyine muzambwira ikivuyemo hari n'ibindi na n'abirirabyo byo gukoresha amazi urupapuro n'umunyu ni ibintu bikora vuba cyane ku bakunzi igihe uwo muntu akigufitiye umutima w'urukundo ntarakuzinukwa ntibaramukuzinura kugeza ubwo akwanga burundu ni ibintu bikora vuba igihe ari umuntu wawe pa nuw'abandi hano umuntu wakwanze mwakoze kubana nanjye kunze ibyo mpagezeho kora sabusikarayibe reka ina komenti sharinge no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde uyu muntu urukundo ruragurumana paka aje kukureba natwatunda nimugenda tuva mu ntumenyi ukuntu yaturuyemo